Haleluya, Yesu ashimwe. Ni Pasiteri Kanyabuganza Jean Leonard mu kiganiro itorero n'umurimo w'abizera. Rero ubuheruka twari twabashije kurebera hamwe ibintu 9 bibuza Imana gukorana n'abantu bayo. Nyuma yaho tugera ku marembo 7 umukristo nyakuri agomba kunyuramo n'imico 21 ayanyuranamo. Rero twarebye irembo rya mbere dusanga imimerere y'umukristo nyakuri. Nyuma yaho tureba irembo rya kabiri, imyitwarire y'umukristo nyakuri imbere y'Imana. Tureba irembo rya gatatu, n'uruhare rw'umukristo nyakuri mu buzima bwa buri munsi, haba mu muryango, mu kazi n'ahandi. Ariho twasanze ameze nk'umurwanyi, ameze ari umujyanama, kandi ari n'umurinzi. Uyu munsi rero tugiye kugera ku irembo rya 4, ari ryo ryitwa ibiranga umukristo nyakuri. Ibiranga umukristo nyakuri. Ngira ngo twise tureba ku buryo mbere y'uko tuhagera, ni ukuvuga hari irembo rya mbere ni imimerere y'umukristo nyakuri, irya kabiri imyifatire y'umukristo nyakuri imbere y'Imana, irya gatatu uruhare rw'umukristo nyakuri mu buzima bwa buri munsi. Rero irya 4 tugiye kureberaho uyu munsi ni ibiranga umukristo nyakuri. Umukristo nyakuri arangwa n'iki? Ni iyihe ndangamuntu ye? Ni ikihe kintu wavuga ngo iki nkimubonyeho ni umukristo nyakuri, cyangwa mu ubu buzima mbumubonyeho nahita menya kuko yari umukristo nyakuri? Umukristo nyakuri arangwa n'ibi bikurikira. Icya mbere, arangwa n'ubuzima bw'amasengesho no kwinginga. Icya kabiri, umukristo nyakuri arangwa n'ubuzima bwo guhimbaza no kuramya, kuririmba indirimbo zo mu gitabo, korasi, korali z'amakorali, arafashwa. Icya gatatu, umukristo nyakuri arangwa n'ubuzima bwo kuzirikana ijambo ry'Imana n'ubuhamya. Nta mukristo utagira ubuhamya. Nta mukristo utashobora gutungwa n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ibiryo byo mu mwuka. Ni ukuvuga mu gitondo ushobora kugira ijambo riguha impumeko wirirwamo, nijoro ukagira ijambo ubasha kuraramo, ku manywa byabishoboka. Ijambo ry'Imana nibyo biryo by'umukristo nyakuri. Rero iki kintu cya gatatu ni ubuzima bwo kuzirikana ijambo ry'Imana n'ubuhamya. Ubuhamya wavuye he, wageze hehe? Ese byose bikabasha kuzamura icyubahiro cy'Imana n'imbaraga z'Imana. Reka rero duhita tureba uyu muco wa mbere w'ibiranga umukristo nyakuri. Umukristo nyakuri arangwa no gusenga no kwinginga. Reka turebe mu Befeso ibice 6 ku murongo wa 18. Musengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugume rwose kuba maso, musabira abera bose. Mu murima w'Igetsimani Yesu yerekanye impungenge ze ku mukristo udasenga. Yabwiye Petero ati, nimubashije kubana nanjye maso isaha imwe. Tubibona muri Matayo ibice 26 ku murongo wa 40. Ibi birerekana ko umukristo w'umunebwe agomba gusenga byibura isaha imwe. Mu bakristo benshi hagaragaye ubuzima bwo kudasenga. Umukristo nyakuri nuba mu buzima bw'amasengesho, nusenga ubudasiba, nkuko tubibona mu Batesalonike ba mbere ibice 5, musenga ubudasiba ku murongo wa 17. Mu buzima bwe bwa buri munsi umukristo nyakuri atanga 10% cy'amasaha y'umunsi. Umunsi ugira amasaha 28, ubwo buri munsi azamarana n'umwami Yesu amasaha 2 n'iminota 24. Dore ubuzima bw'umukristo nyakuri, atanga 10% cy'umunsi we. Mu busabane bwe n'Imana yigomwa ibintu bitandukanye kugira ngo yinjire mu masengesho. Reka turebe ibintu ashobora kwigomwa. Icya mbere, kwigomwa ibyo kurya
ndetse bimwe byiza. Tubibona muri Ezekiyeli ibice 4 ku murongo wa 9 kugeza ku wa 15. Nkahasoma Luka ibice 4 ku murongo wa 2, Daniel ibice 10 ku murongo wa 3. Ashobora no kwiyima umunezero w'abashakanye. Abakorinto ba mbere ibice 7 ku murongo wa 5. Ashobora no kwiyima umunezero w'uburiri, ariho akarara ku gasambi kandi afite matera. Muri Ezekiyeli ibice 4 umurongo wa 4 kugeza ku wa 6. Ashobora no kwiyima imyambaro myiza n'amavuta. Tubibonera muri Daniel ibice 9 ku murongo wa 3 n'ibice 10 ku murongo wa 3. Ashobora kwigomwa n'ibindi byinshi bitandukanye. Ashobora no kwigomwa internet, ashobora kwigomwa kujya kuri WhatsApp, kwigomwa ku telefone, kujya kuri za YouTube. Umukristo nyakuri abaho kubw'amasengesho no kwinginga. Reka turi amagambo yo kuzirikana kubw'uno muco wo gusenga no kwinginga. Reka dusome mu Baroma ibice 12 ku murongo wa 12. Mwishime mufite ibyiringiro, mwihanganira amakuba, mukomeze gusenga mushikamye. Reka turebe n'Abakolosayi ibice 4 ku murongo wa 2. Mukomeze gusenga muba maso mushima. Reka turebe Danieli ibice 6 umurongo wa 11. Maze Danieli yumvise ko urwandiko rwashyizweho umukono agiwe, kandi amadirishya y'inzu ye yari akinguye yerekeye Yerusalemu. Akomeza kujya apfukama 3 ku munsi asenga Imana ye, akayishimira nk'uko asanzwe agenza. Daniel ntago kuba bashyizeho itegeko ryo kudasenga ikindi usibye umwami, ibyo ntibyamukuye umutima, kuko yasengaga. Iyo usenga ushirika ubwoba, ushira amanga. Turebe muri Zaburi ibice 55 umurongo wa 18. Nimugoroba no mu gitondo no ku manywa y'ihangu nzajya niganyira nawe azumva ijwi ryanjye. Umukristo nyakuri aba mu buzima bw'amasengesho. Reka turebe umuco wa 2, guhimba mu biranga umukristo nyakuri. Umukristo nyakuri arangwa no guhimbaza no kuramya. Dusomye mu ngoma za igitabo cya mbere cyo ku ngoma ibice 25 umurongo wa 2 n'uwa 7. Kandi Dawidi n'abatware b'ingabo batoraniriza uwo murimo bamwe muri bene Asafu n'abahemani n'abayedutuni, ngo bahanuze inanga na neberu n'ibyuma bivuga amazina y'abakoraga uwo murimo uko bajyaga ibihe n'aya. Abo muri bene Safu ngabo bakabavuga imbere y'isanduka y'isezerano ry'Uwiteka hari abantu bashoboye guhimbaza no kuramya Imana y'icyubahiro mu ihema rya Dawidi. Turi mu gihe rero iryo hema ryongeye gusanwa. Haranditswe ngo, hanyuma y'ibyo nzahindukira nongere nubake inzu ya Dawidi yaguye, nzasana hasenyutse hayo, nyihagarike kugira ngo abantu basigaye bashakane Uwiteka n'abanyamahanga bose bitiriwe izina ryanjye. Niko Uwiteka avuga, ari ukora ibyo byose. Tubibona mu byakozwe n'intumwa ibice 15 umurongo wa 15 kugeza ku wa 17. Umukristo nyakuri agomba kugira amagambo akwiriye yo guhimbaza no kuramya. Bene data bashiki bacu bo mu itorero rya mbere bahimbazaga Imana. Tubibona mu byakozwe n'intumwa ibice 2 ku murongo wa 47. Bahimbazaga Imana bashimwa n'abantu bose, kandi uko bukeye umwami Imana ikabongerera abakizwa. Bahimbazaga Imana mu byo batunze. Tubibona mu byakozwe n'intumwa ibice 4 ku murongo wa 32. Bamwe birirwa babasha kuvuga ngo ibyo uhaye abakozi b'Imana, ibyo ujyana mu itorero ni ukunyagwa. Oya, ni umwuka wa Satani ukubuza imigisha, kugira ngo nawe utabasha gutera imbere kubwo gutanga. Bahimbazaga Imana mu ndirimbo, bakavurangura amajwi, bakaririmba, bagasirimba, bakabasha kunezererwa Imana. Pawulo na Sila bari mu nzu y'imbohe bari bafite umwuka w'amasengesho wo guhimbaza no kuramya. Bararirimbaga. Tubibona mu byakozwe n'ibice 16 umurongo wa 25. Ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga, baririmbira Imana, izindi mbohe zirabyumva.
Yesu Kristo n'abigishwa be bararirimbye, tubibona muri Matayo 26 ku murongo wa 30. Bamaze kuririmba barasohoka bajya ku musozi wa Rayono. Ni iby'igiciro gusabana n'umwami Yesu mu ndirimbo, kuramya buri munsi turi ku mariri yacu. Mu Zaburi ya 149 ku murongo wa 5 haravuga ngo abakunzi be bishimira icyubahiro abahaye, baririmbishwe n'ibyishimo baririmbire ku mariri yabo. Guhimbaza guhore mu kanwa kacu, tubibona muri Zaburi 149 umurongo wa 6 haravuga ngo ishimwe ryo gusingiza Imana ribe mu mihogo yabo. Reka turi amagambo yo kuzirikana kuri ibi byo guhimbaza no kuramya. Abefeso ibice 5 ku murongo wa 6. Ntihakagira umuntu ubohesha amagambo y'ubusa, kuko ibyo ari byo bizanira umujinya w'Imana batayumvira. Reka turi mu Bakolosayo 3:16. Ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose, mwigishanye muhugurane muri zaburi n'ibihimbano n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmbirana Imana ishimwe mu mitima yanyu. Reka turebe mu Baheburayo ibice 13 umurongo wa 15 kugeza kwa 16. Nuko tujye dutakambira Uwiteka igitambo cy'ishimwe, tubiheshejwe na Yesu Kristo, ari cyo mbuto z'iminwa ihimbaza izina ryayo, kugira ngo kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe, kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza Imana. Reka turebere noneho iyo ni umuco wo kuramya no guhimbaza. Reka turebe umuco wa gatatu ariwo twabonye, kuzirikana ijambo ry'Imana no gutanga ubuhamya. Turebe muri Yosuwa igice cya 1 ku murongo wa 8. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye utekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Ni iby'igiciro kuzirikana ijambo ry'Imana. Mu ijambo harimo ubuzima. Yesu yabwiye Satani ati umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Tubona muri Matayo 4:4. Nk'uko umubiri wacu ukenera ibyo kurya bya buri munsi, niko rero n'umuntu wacu w'imbere akeneye kugaburirwa buri munsi ijambo rizima ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mu gihe cy'amasengesho, kwinginga, guhimbaza no kuramya, tugomba gufata umwanya wo kuzirikana cyangwa gutekereza ku ijambo ry'Imana. Gutera imbere kwacu kuzava ku kuzirikana ijambo no gushyira mu bikorwa ibyo twazirikanye. Tubibona muri Yosuwa igice cya 1 nyine ku murongo wa 8 ko twabisomye. Niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Iyo ucengeye mu buzima bw'amasengesho, guhimbaza, kuramya no kuzirikana ijambo, ugera ku rwego rwo kumva ikiri ku mutima w'Imana. Buri munsi umenya igitekerezo cya Kristo. Tubibona mu Bakorinto ba mbere ibice 2 ku murongo wa 16. Nugira igitekerezo cya Kristo, ntuzahinduka gusa, ahubwo uzamurikira benshi, ubabera impumuro y'ubugingo. Kuko dusa na Kristo cyane, tumutangira ubuhamya buri munsi mu buryo bugaragara n'ubutagaragara, binyuze mu bikorwa byacu, imirimo yacu, amagambo yacu. Igitangaje kandi n'ibitekerezo byacu bimutangira ubuhamya. Umuntu uri muri urwo rwego yigisha kuri Kristo, kuri Yesu, binyuze mu bitekerezo birahagije kumara isaha ahantu batazi Yesu, abantu bagatangira kwishinja kandi utigeze ubumbura umunwa ngo uhamye. Rero reka turekere aho ngaho. Umukristo nyakuri ari hose ntaciye n'ibyo ngibyo. Tusome mu Bakorinto ibice 2 ku murongo wa 4 n'ibindi, hari ubuhamya bwinshi. Rero reka n'abatindiye tugerageze kuba mu buzima, tugire indangagaciro z'umukristo mu buzima bwo gusenga, kuramya no kwinginga, mu buzima bwo gutambira Imana ishimwe. Rero mwari muri kumwe na Pasiteri Kanyabuganza Jean Leonard. Ndabakunda kandi ndabazirikana ku buzima bwa buri munsi. Rero reka dukomeze twegere Imana kugira ngo turusheho kugira gusigwa kwiturutseho. Umwami Imana abagirire neza. Telefone yanjye ni 078 740 999. Yesu abaha umugisha.